Mwiriwe neza, uyu ni wa mwanya mwiza tujya duhura mu mwanya ADEPR Gatenga yateguye. Dushimye Imana yaturinze. Haleluya, haleluya. Dushimye Imana yaturinze. Dushimye Imana yaturwaniriye intambara. Dushimye Imana yabaye mu ruhande rwacu. Dushimye Imana yakoze ibikomeye ku buzima bwacu. Imana yacu ishimwe. Rero tugiye gutangira iteraniro ryacu dusenga dushima Imana yakoze ibyo byose. Imana yacu duhana umugisha. Mana turagushimye kuri Imana nziza, turagushimye ku bw'aya masaha meza uduhaye ngo twongere tuboneke imbere yawe. Ni wa mwanya tujya tuza imbere yawe tuje kukuvuga neza, tuje kuvuga imirimo n'ibitangaza wakoze. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Dusengeye amateraniro, dusengeye umwigisha, dusengeye worship team, dusengeye buri gikorwa cyose kiri bukorerwe hano. Uwiteka Imana udushyigikirwe mu ruhande rwacu. Reka tukugireho umugisha muri byose mu izina rya Yesu. Amen, amen. Hanyuma tukegerana, tugiye kwakira worship team itugezeho indirimbo. Bararepese, barasenze, turabifuriza gufashwa mu izina rya Yesu. Amen. Karibu worship team. Imisozi yose wanshoje kuzamo, n'amataba wanyujijemo, inzuzi zose wanyambukije. Gufite ijambo, thank you. Imisozi yose washoje kuzamo, n'amataba wanyujijemo, inzuzi zose wanyambukije. Yesu, gufite ijambo, thank you. Sinzi ukuntu ubigenza, sinzi n'ukubikora, icyo nzi ni kimwe, n'ukunyitaho. Sinzi ukuntu ubigenza, sinzi n'ukubikora, icyo nzi ni kimwe, n'ukunyitaho. Turirimane, sinzi uko ubigenza. Sinzi ukuntu ubigenza, sinzi n'ukubikora, icyo nzi ni kimwe, n'ukunyitaho. Sinzi ukuntu ubigenza, sinzi ukuntu ubigenza, sinzi n'ukubikora, icyo nzi ni kimwe. Nta misinzi n'ukubikora, icyo nzi ni kimwe, n'ukunyitaho. Mu nzira zawe zirenga ibihumbi, ubwenge bwawe bwinshi nta kwimira. Nta micyo nzi ni kimwe, n'ukunyitaho. Nukunyitaho, oya sinashobora kubironora. Ubwenge bwawe bwinshi, icyo nzi ni kimwe, nukunyitaho. Hari
icyo nzi ni kimwe mwami n'ukunyitaho sinzi uko ubigenza yacu dushobora kuri Imana sinzi uko ubigenza sinzi ukuntu ubigenza sinzi n'uko ubikora icyo nzi ni kimwe n'ukunyitaho icyo nzi ni kimwe n'ukunyitaho Mana icyo nzi ni kimwe Tugushimiye umugoroba Mana Tugushimiye cyiza cyo kubana nawe uduhaye Cyonzi ni kimwe Mana turagushimiye kuko twitaho katumenyera ibidukwiye katumenyera Yesu ushimwe Haleluya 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 Turi hano kuvuga ineza yawe Turi hano kwamamaza kushoboye Turi hano kwirasa neza batugiriye Haleluya Haleluya imirimo ikomeye y'imbaraga badukoreye utwitaho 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 ushimye ma ushimye kuri umurengezi wacu ushimye kuri umubyeyi wacu ushimye kuri inshuti idahana ushimye ushimye mwami wacu haleluya icyonzi ni kimwe icyonzi ni kimwe indirimbo nziza batugejejeho reka twinjire mu mwanya mwiza wo kwakirana twakire mwebwe mwese muteranye natwe twakire worship team twakire ndetse abari hano n'abari kure yabo babandi bishuti zacu badukunda nimwiyumve mwikaze mu nzu y'Imana mu izina rya Yesu amen hanyuma ratukiri muri uwo mwanya wo kubakira uyu munsi wari umunsi wo kuramya no guhimbaza niyo mpamvu tugiye kongera kwakira worship team ngo bongere batuzamurire indirimbo badufashe guhimbaza Imana kandi nawe uri bubakurikiye ufatanye natwe guhimbaza Imana n'ukuri Uwiteka yakoze ibikomeye kandi ngo mwijuru ngo abamarayika nta wundi murimo bakora ngo nuwo guhora baririmba baramya bashima Imana Imana yacu nihabwa icyubahiro Haleluya haleluya. Ko rero tubahaye ikaze nibongere badufashe muri uwo mwanya wo guhimbaza Imana. Amen. Karibu. Haleluya.
tugeze mu mwanya mwiza tugiye kuririmba dufatanyije na worship team ariko dutanga n'amaturo mbere yuko twumva ijambo ry'Imana abari kure bashobora gukoresha nimero ya Momo Pay tujye dukoresha ndetse nabandi bashoboye bakoresha uburyo buboroheye kuko biravuga ngo nujya mu nzu y'Imana uje ujyana ituro ryawe ntukagende imbokoboko mu nzu y'Imana ubwo rero tugiye gufatanya iyo ndirimbo twakira n'amaturo n'ibya cumi dutambira Imana mu izina rya Yesu worship team yadufasha n'indi ndirimbo imwe hanyuma tugatanga amaturo Imana iduhana umugisha karibu kuririmba numva nuzuye amashimwe nukuru iteka yakuzumo rimo yatembesheje haleluya amazi
Yes.
Reka twinjire mu mwanya mwiza w'ijambo ry'Imana. Ngiye gusaba umwigisha yegere hino abanze abibwire, nindangiza musengere, hanyuma ari butugezeho ijambo nk'uko Imana yarishyize ku mutima we. Agiye kutwibwira. Yesu ashimwe cyane. Ndabashuhuje mu izina rya Yesu. Torero ry'Imana bwoko bw'Imana ndabashuhuje. Muraho neza. Nitwa Nkundameshi Jean de Dieu, bakunda kwita Simba wa Yuda. Ntuye mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Kamonyi, ariko nsengera ku mudugudu wa Rubonobono. Itorero rya Rubonobono, paruwase Gasavi. Ndi umugabo ndubatse. Yesu aduhana umugisha. Murakoze cyane. Rero ngiye kumusengera. Mana turagushimye kuri Imana nziza, turagushimye ko wamurinze ukaba umugejeje hano, turagushimye kubw'ijambo washyize ku mutima we, rwose ntabwo ari we wariteguye ahubwo niwe warishyize mu mutima we kugira ngo abazaryumva bazahembukire imbere yawe. Gwinubane nawe umushyigikire kandi ugugendere abandi, natwe ntudusige mu izina rya Yesu. Amen, amen. Yesu ashimwe cyane. Twongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo. Tubibwira mazina nitwa Nkundameshi Jean de Dieu, nkuko namaje kubibwira mu mwanya. Ndi umukristo mu itorero rya Rubonobono, paruwasi ya Gatsata. Hanyuma nejejwe n'Imana kuboneka muri iki gitaramo cyo kuramya ndetse no guhimbaza Imana, cyane ko hano mu Gatenga muri inshuti zanjye. Nejejwe n'Imana uyu munsi Imana iduhaye, kandi rwose pe nta udakwiriye kuramya Imana, nta udakwiriye kuyihimbaza. Mu bintu Imana yaturemeye bikomeye cyane ni ukuyiramya ndetse no kuyihimbaza. Ntago rero nateguye kubabwira ibyo kuramya ndetse no guhimbaza, ahubwo mfite ijambo Imana yampaye shaka kubaganiriza mu izina rya Yesu. Dufate Bibiliya dusome ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cy'Imigani ibice 8. Turasoma duhereye ku murongo waho wa 17. Ijambo yavuze ngo nkunda bankunda kandi abanshakara umwete bazambona. Dusubiremo. Ijambo yavuze ngo nkunda bankunda kandi abanshakara umwete bazambona. Imana itunezeze muri byose. Twongereho andi magambo dusanga mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa ibice 12. Turasoma duhereye ku murongo waho wa mbere. Ijambo ravuze ngo nuko muri icyo gihe umwami Herode afatira abo mu itorero bamwe kubagirira nabi, yicisha yakoba inkota mwene se wa Yohana. Abonye ko anejeje Abayuda bose ariyongeza, afata na Petero. Icyo gihe hari iminsi y'imitsima idasembuwe. Amaze kumufata amushyira mu nzu y'imbohe, amuha abasirikare 16 kumurinda 4-4, agira ngo azamushyira abantu Pasika ishize. Nuko Petero arindirwa mu nzu y'imbohe, ariko abitorero bagira umwete wo kumusabira ku Mana. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Yesu ashimwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndagira ngo mbaganirize ijambo mpaye umutwe cyangwa se insanganyamatsiko ivuga ngo gushakana Imana umwete. Ndashimira Imana yuko uyu munsi wa none abaririmbyi bo mu Gatenga bafite ishaka, bafite gushakana Imana umwete mu kuramya ndetse no kuyihimbaza. Imana idufashe kandi Imana itugire neza. Muri iyi nsanganyamatsiko harimo amagambo tugiye kugenderaho agera nko kuri 3. Ijambo rya mbere ni ukwezwa, ni ugushakana Imana umwete, harimo kwezwa no gukiranuka. Ijambo rya kabiri ni ugushakana Imana umwete, harimo kuyisenga. Gushakana Imana umwete ariko harimo kuyisenga. Ijambo rya gatatu ni ugushakana Imana umwete, umuntu yuzuye umwuka wera. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Ndagira ngo twihuse, nongere mbibutse ku magambo tumaje gusoma mu gitabo cy'Imigani ibice 18:17. Amagambo y'Imana aravuze ngo nkunda bankunda kandi abashakana umwete bose bazagira gute yemwe bazambona. Nushaka ube warize, nushaka ube ufite diplome, nushaka ufite ubutunzi bwose, ariko niba ukunda Imana ukwiriye no kwishakana umwete kugira ngo uzagire gutemwe uzayibone. Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe cyane. Nkunda bankunda kandi abashakana umwete bose bazagira gutemwe bazambona. Icyo bita gushakana Imana umwete.
abaririmbyi mukure gushakana imana umwete, abakristo mukure gushakana imana umwete, abanyamasengesho mukure gushakana imana umwete, abahanuzi mukure gushakana imana umwete, aboroheje n'abakomeye mwese mukwiriye gushakana imana ikiyemwe umwete. Niyo mpamvu ijambo rivuze ngo nkunda, nkunda abankunda kandi abashakana umwete bose bazagira gute yemwe bazambona. Imana ishimwe cyane. Haleluya, haleluya, haleluya. Ijambo twavuze ryitwa kwezwa ndetse no gukiranuka, ntago wabona imana utejejwe, ntago washaka imana utejejwe, ntago wayibonana umwete utejejwe hatarimo gukiranuka. Ijambo ry'Imana mu gitabo cyo kuva ibice bitatu murongo wa gatanu tuhasanga inkuru za Mose aragiye intama za sebukwe Yetiro ku musozi Horebu. Mose ngo umunsi umwe yaratambikishijwe no kujya kureba uko igihuru cyaka n'igikongoke. Ageze hafi ya cya gihuru, ijwi rivugira muri cya gihuru yambwiye ngo Mose, Mose, kwetura inkweto za kuko aho ngaho ugeze arahera. Ndagira ngo nibutse abantu basenga Imana yuko aha ngaha turi arahera. Mwabaririmbyi mwaha mwicaye nahera, n'abakristo bwaho mwicaye nahera, ukwiriye kwezwa ugatungangwa, kuko kugira ngo ubone Imana bigusaba kwezwa. Shuti yanjye, aha Mose Imana imaje kumubwira ngo nakweture, yaramubwiye ngo ndi Imana ya so, ndi Imana ya Aburahamu, ndi Imana ya Isaka, ndi Imana ya Yakobo. Bivuze ngo kwitwa Imana ku bumana bwayo Imana dusenga irera. Haleluya. Iyo dusenga irera, irera niyo mpamvu mu kwiramya no kuyihimbaza, iyo tuvuze ko yera iranezerwa, iyo tuvuze yuko ko yera irishima, iyo tuvuze ko yera tuba tuyihaye icyubahiro, iyo tuvuze ko yera tuba tuvuze gukomera kwayo. Bwana sifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Mose ngo ijwi riramubwira ngo kweture inkweto zawe mu birenge kuko ugeze arahera. Mbibutse neza ko ahantu turabiriza Imana, ahantu dushakira Imana umwete, harimo kwera, harimo kwera, kwezwa, munakwezwa, munagatunganywa. Mana dufashe kandi Imana itugire neza. Mwanditsi wanditse igitabo cy'Abaheburayo ibice 12 umurongo wa 14 yaravuze ngo mugire umwete wo kwezwa no kubana n'abantu bose amahoro, kuko utejejwe atazabona umwami Mana. Ndakubwira wowe unteze amatwi ngo ezwa, ezwa, nimba ushaka Imana, nimba ushaka kuyibonana umwete, banza wezwe. Ezwa, ezwa, ezwa mu maraso ya Yesu, ezwa ku gatwe ndetse no ku kanini, ezwa. Imana idufashe kandi Imana itugirire neza. Icyo bita gukiranuka, gukiranuka. Mwanditsi wanditse mu gitabo cy'ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo mu gitabo cya Matayo ibice bitanu umurongo w'8 yaravuze ngo hahirwa abantu bafite imitima iboneye kuko ari bo bazabona ikiyemwe Imana. N'abantu bafite imitima iboneye nibo bazabona ikiyemwe Imana. Nimba ushaka kugira ngo uzabone Imana ibonese, itunganye, ikuregisa n'ikibi cyose, kuraho, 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 kuraho ikintu cyose cyatuma utabona Imana, cyatuma utasenga Imana, cyatuma utakwegera Imana. Wiboneze nk'uko ngo wagize gute yemwe aboneye. Ibyo nibyo bizagufasha kugira ngo uzabone ikiyemwe Imana. Imana idufashe kandi Imana itugirire neza. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe, bene data, Yesu ashimwe, bwoko bw'Imana. Mwanditsi wanditse mu gitabo cya Yobo ibice 20, igitabo cya Yobo ibice 27 umurongo wa 5 ndetse n'uwa 6, hari amagambo avuga ngo, duhera ku murongo wa 6 avuga ngo, gukiranuka kwanjye ndagukomeje, ntago nzikuraho kubinyanga, ntago nzakurekura, nta nubwo umutima wanjye uzagira icyo unshinja nkiriho. Imana idufashe kandi Imana itugire neza. Gukiranuka kwanjye ndagukomeje. Wowe unteze amatwi ukwiriye gukiranuka, ugakiranuka ku gatoya no ku kanini, ugakiranukira ahiherereye n'ahatiherereye, ugakiranukira aho abantu bakureba n'aho batakureba,
ugakiranuka mu rugo rwawe, ugakiranuka imbere mu bana bawe, ugakiranuka imbere y'umugabo wawe, ugakiranuka imbere y'umugore wawe, ugakiranukira muri karitsiye, ugakiranukira aho ukorera, ugakiranukira aho ucururiza, ugakiranukira muri business yawe, ugakiranuka kandi ugakiranuka abantu bakureba naho batakureba. Imana idufashe kandi Imana itugirire neza. Muri amagambo arimo ijambo rivuga ngo sinzikuraho kubinyangamugayo. Ukwire kubinyangamugayo mu by'Imana. Niba ushakana Imana umwete, ukwire kwezwa ariko ukaba n'inyangamugayo. Imana idufashe kandi Imana itugirire neza. Imana idusure, Imana itwiteho. Muri iki gitabo kibyahishuriye Yohana ibice biri umurongo wa 10 kuri beya, hari ijambo rivuga ngo ujye ukiranuka kugeza kugupfa, nanjye nzakwambika ikamba ry'ubugingo. Imana idufashe kandi Imana itugire neza. Niba ukeneye kugira ngo uzambare ikamba ry'ubugingo, ujye ukiranuka ugeze kugupfa, nanjye nzakwambika ikamba ry'ubugingo. Imana ishimwe cyane. Haleluya, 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 haleluya. Ujye ukiranuka mwene data. Muririmbye ukiranuke, munyamasengesho ukiranuke, mu Kristo ukiranuke, muyobozi ukiranuke, wowe unteze amatwi, wowe wumva ijambo ry'Imana, ukwiriye gukiranuka kandi ugakiranukira hiherereye n'ahatiherereye. Imana idusure kandi Imana itwiteho. Aya magambo yo gushakana Imana umwete harimo kwezwa no gukiranuka. Imana idusure kandi Imana itwiteho. Ku ijambo rya kabiri twavuze, ijambo bita gushakana Imana umwete harimo gusenga. Ijambo ryatubwiye ngo nkunda abankunda kandi abashakana umwete bose bazagira gutemwe bazambona. Imana idufashe kandi Imana itugire neza. Iyo umuntu amajije kwezwa ndetse no gukiranuka yumva mu mutima we harimo gukiranuka, harimo inzira z'igi Siyoni, aranasenga kandi ugasenga n'Imana ikiyemwe umwete. Imana idusure kandi Imana itwiteho. Ijambo ritubwiye ngo iki mu gitabo kibyakozwe n'umwe ibice 12 murongo wa mbere, tuhasanze amagambo akomeye cyane, amagambo akomeye cyane. Bibiliya yavuze ngo umugabo witwa Herode yafatiwe mu itorero bamwe kubagirira nabi, yicisha Yakobo inkota, abonye ko anejeje abayuda bose afata na Petero, afata na Petero agira ngo amwice, ariko ngo atumurwa no kubona iminsi mikuru, imitsi bidasembuwe, ngo ngombwa akamucumbikisha, ariko murindisha abasirikare 16 44 amushyira mu nzu y'imbohe. Bibiliya iratubwiye ngo ariko abitorero, haleluya, abitorero, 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 ngo bagire umwete wo kumusabira ku Mana. Nshuti yanjye, niba hari amasengesho akora n'ay'abitorero, niba hari amasengesho akora n'ay'abanyetorero, niba hari amasengesho akora n'igitorero ryasenze rijya rizamura amasengesho akagera imbere y'Imana agakora imirimo n'ibitangaza, ngo abitorero bagire umwete wo kumusabira ku Mana. Nshuti yanjye, dushakanye Imana umwete mu masengesho. Imana irakora, Imana irasubiza, Imana iratabara, Imana irakiza, Imana ibeshaho n'akagasura. Ni ukubera yuko iyo twayishakanye umwete igira uko tugenza, igira uko dukoresha. Iyo twayishakanye umwete, haleluya, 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 haleluya. Iyo twayishakanye ikiremwe umwete. Bibiliya ijambo ry'Imana mu gitabo cy'ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Luka ibice 18 murongo wa mbere, hari amagambo Yesu yabwiye abigishwa be ashaka kubigisha gusenga iteka ntibarambirwe. Yarababwiye ngo mu mudugudu umwe harimo umucamanza utubaha Imana ntiyita no ku bantu. Muri uyu mudugudu ngo harimo umupfakazi, ngo asanga uyu mucamanza ngo amurengere ku mwanzi we. Arangije ngo uyu mucamanza ngo ntiyamurengera, ariko ngo umupfakazi aratitiriza, agira umwete wo gutitiriza. Hanyuma umucamanza arangije abonye ukuntu umupfakazi amurembeje, araba ngo nubwo ntubaha Imana kandi sinite no ku bantu, muhire kurengera uyu mupfakazi ngo adahoraza iminsi yose akanushye. Mwami Yesu aravuga ngo ntimwumvishe ibyo umucamanza ukiranirwa yavuze. Nubwo bibaye bityo se, Imana yo ntabwo izarengera intore zayo ziyitakira ku manywa ndetse na nijoro, mbese yazirangarana. Haleluya, ndagira ngo mbatangarize mbabwire ngo Imana ntago izakora ikosa ry'abantu bayishakanye umwete bayisenga ngo ibirengagize. Ntago iryo kosa Imana izarikora, ntago Kristo, kuko na Kristo nawe ni umunyamasengesho. Yesu ni wowe wabanje kujya, wabanje gusenga mbere yacu, ntago yakora ikosa ryo kutarengera intore zayo zimutakira ku manywa ndetse na nijoro, ntago yakora ikosa ryo kutarengera
kutarengera intore z'abaririmbyi ntago yakora ikosa ryo kutarengera intore z'abashumba ntago yakora ikosa ryo kutarengera intore z'impfubye ntago yakora ikosa ryo kutarengera intore z'abapfakazi ntago yakora ikosa ryo kutarengera intore z'abasore ntago yakora ikosa ryo kutarengera intore z'abakobwa haleluya mana ishimwe haleluya haleluya Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Imani dufashe kandi Imani tugire neza. Muririmbyi wa 21 mu ndirimbo z'agakiza ku gitero cya nyuma yararirimbye ava ngo ntimucogore gusenga kugeza igihe Yesu azagira gute yemwe azazira. Bene data munteze amatwi. Bene data ba Kristo nimucogore gusenga kugeza igihe Yesu azazira insengero zifunze zitanafunze nimucogore gusenga baririmbye nimucogore kuramya Imana no kuyihimbaza haleluya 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 nimucogore gusenga ikintu kizatubuza gusenga n'igihe impanda y'Imana izaba yavuze n'igihe tuzaba twatashe n'igihe tuzaba twagiye mu ijuru icyo nicyo cyonyine kizatuma tudasenga Imana dufashe kandi Imana tugirire neza nimucogore gusenga kugeza igihe azagira gute yemwe azasira Imana dufashe kandi Imana tugire neza mwanditse wanditse mu gitabo cya Yakobo yaravuze ngo usenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi iyo asenganye ikiyembe umwete gira umwete wo gusenga Imana gira umwete wo kongera gushaka Imana gira umwete wo kongera kwegera Imana gira umwete wo kongera gutereta Imana gira umwete wo kongera gusabana n'Imana gira umwete wo kongera kuvugana n'Imana gira umwete wo kongera guhimbaza Imana gira umwete wo kongera kuramya Imana gira umwete wo kongera gukorera Imana gira umwete wo kongera gusenga gira umwete wo kongera guhanura ubuhanuzi Imana iguhaye haleluya Imana ishimwe Imana ihimbazwe muri byose haleluya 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 Imana dusure kandi Imana itwiteho gushaka n'Imana ikiyemwe umwete gusenga ariko ugashaka n'ikiyemwe Imana umwete Imana igutera umwete wo kuyisenga Imana dusure kandi Imana itwiteho jambo rya gatatu tugezeho gushaka n'Imana umwete harimo kuzura umwuka wera haleluya kuzura umwuka wera Mwuka wera ni ngombwa Mwuka wera arakenewe Mwuka wera itorero rirawukeneye Mwuka wera wa Mukristo ukeneye Mwuka wera wa muhanuzi ukeneye Mwuka wera Mwanditsi wanditse mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa igice cya mbere umurongo w'8 ni amagambo Yesu yavuze aya magambo Yesu yavuze arimo amanuka ku musozi arimo amanuka n'intumwa ze bajye ku musozi wa Elayono abageze mu nzira ababwira ngo icyakora muzahabwa imbaraga Mwuka wera n'abamanukira Muzaba bagabo bo kumpamya Yerusalemu ni Yudaya ni Samaria no kugera ku mpera y'isi yose Shuti yanjye ukeneye umwuka wera ibyo urimo ukeneye umwuka wera kugira inzu ni byiza kugira imodokari ni byiza kugira amafaranga ni byiza ariko ikirushijeho byose ni ugutunga imbaraga z'umwuka wera kugira ngo duhamye Kristo kugira ngo tuvuge umwami wacu Yesu kugira ngo tumuririmbe neza kugira ngo tumuramye neza kugira ngo tumushyire hejuru neza kugira ngo tumushakane umwete ni uko twuzura umwuka wera imbaraga z'umwuka wera zirakenewe wabisha kutabishaka imbaraga z'umwuka wera zirakenewe haleluya Imana dufashe kandi Imana tugirire neza haleluya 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 imbaraga z'umwuka wera zirakenewe mu itorero imbaraga z'umwuka wera zirakenewe mu baririmbyi imbaraga z'umwuka wera zirakenewe mu bakozi b'Imana mu bavuga butumwa b'uyu munsi wa none dukeneye imbaraga z'umwuka wera nizo zaduhembura nizo zatuma tuvuga umwami Yesu nizo zatuma tumwamaza nizo zatuma tumukorera uko bikwiye nizo zatuma duhanura iby'ukuri imbaraga z'umwuka wera Imana dufashe kandi Imana tugirire neza mwanditse wanditse mu gitabo ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Luka gice cya mbere umurongo wa 80 hari amagambo avuga ngo umwana arakura agwiza imbaraga z'umutima aguma mu butayu kugeza igihe yerekewe ikiyemwe Abisiraheli shuti yanjye ukwiriye gutunga imbaraga z'umutima ukwiriye gushaka n'Imana umwete ariko ufite imbaraga z'umutima imbaraga z'umwuka wera zikaza muri wowe wa mubyeyi we ukeneye imbaraga z'umwuka wera wa mugabo we ukeneye imbaraga z'umwuka wera wa munyamasengesho we ukeneye imbaraga z'umwuka wera wa muhanuzi we ukeneye imbaraga z'umwuka wera wa muvuga butumwa we ukeneye imbaraga z'umwuka wera wa mushumba we ukeneye imbaraga z'umwuka wera ukeneye imbaraga z'umwuka wera haleluya Mana ishimwe cyane izi mbaraga nizo zashoboje ba Stefano kuvuga Kristo neza bagapfa bamuhamya bagapfa bavuga ngo tubonye ijuru bagapfa bavuga ngo tubonye umwana w'Imana yicaye iburyo bw'Imana isumba byose bagapfa bavuga ngo
ubababarire kuko batazi icyo bakora. Izimbaraga z'umwuka wera turazishaka. Uza abagabo babiri uwo bita Petero ndetse na Yohana mu gitabo cy'Ibyakozwe intumwa ibice bitatu umurongo wa mbere, ngo bari bagiye gusenga ku irembo ry'urusengero rwitwa Ryiza, bari bamaze iminsi ngo babatijwe mu mwuka wera, ngo bagende bagiye i Yerusalemu gusenga, ngo wasanga ikibuga cyasabirizaga ngo bagihe, ngo iki kibuga kirabatumbira kirabasaba. Ariko Petero akibwira ijambo aratubwira ngo turebe, nacyo kirakomeza kirabatumbira. Ariko biravuga ngo Petero yuzuye umwuka wera, arakibwira ngo ifeza n'izahabu ntabyo dufite, ariko cyo dufite turakiguha mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, haguruka ugende. Ngo iki kimuga baragihagurutsa Petero na Yohani, ngo ubugoma bari bw'amaguru yacu bwari bwarajege, ngo kirahaguruka kirema kiranje kijyana mu iterano nabo, gishimira Imana, kivuga gukomera kw'Imana, kivuga imbaraga z'Imana, kivuga ibyiza kibonye. Nubwo abantu bari baragihaye amafaranga, ntacyo amafaranga yakimariye, nubwo bari baraciye bakigirira neza, nubwo bari baragiye bagifasha, ariko nta kintu ibyo bagifashe ntacyo byakimariye. Ariko imbaraga z'umwuka wera, haleluya, imbaraga z'umwuka wera zari ziri muri Petero ndetse na Yohana nizo zagiriye umumaro iki kirema, bituma bagihagurutsa. Izi mbaraga z'umwuka wera ziragihagurutsa, kirangije kiragenda, kirangije kigera gishimira Imana, kiravuga kituva kwe. Nubwo abantu bafashije, ariko aba bahungu aba bagabo ibyo bakoze nibyo bitumye ngenda ngo kijye mu iterano gishimira Imana kihimbaza. Abantu bakibonye bati nicyo, abandi bati sicyo, abandi bakavuga ati niwe, nawe akajya avuga ati ninje, kikajya kitera hejuru kikazamura amaguru kigahimbaza Imana. Hanyuma ngo Petero na Yohana babata hagati, abatambyi n'abafarisayo barabaza niko basha, ni imbaraga ki cyangwa ni izina ki ryabateye gukora ibyo? Mbese ni imbaraga ki cyangwa n'izina ki ryabateye gukora ibyo? Petero yuzuye umwuka wera, haleluya, arababwira ngo wa wundi mwishi mukamubamba ni ukoze ibi ngibi mureba. Haleluya, ndashimira Imana yuko dushakanye Imana umwete, Imana ibana natwe, Imana ikorera muri twe, Imana iravuga, Imana irakora, Imana irakiza, Imana ibeshaho. Iyo twuzuye umwuka wera twashakanye Imana ikiremwe umwete. Wonteze amatwi kuri uyu mugoroba, uretse kongera gukora ibyaha, uretse kongera gusambana, uretse kongera gusomana, uretse kongera gusinda, kuko icyo Imana igushakira ni ukwishaka Imana umwete, wuzuye umwuka wera. Ndakwifuriza kuzura umwuka wera, nshuti yanjye. Umwuka wera ni ingirakamaro. Umwuka wera umufite ntagakorwa n'isoni. Umwuka wera umufite, haleluya, ahimbaza Imana yuzura umwuka wera, agahimbaza Imana yuzura umwuka wera, akumva ibineza neza mu bugingo bwe. Imana dufashe kandi Imana itugirire neza. Umuntu wuzuye umwuka wera ntabwo yita ku bibazo by'isi. Ubundi suranga kuzura umwuka wera ngo bizagende gute? N'ubundi ko ari ahandi, isi yaraducanze, isi yaradukaranze, itubaga nta kinya, isi ntitubabariye, nta mbabazi dufite. N'ubundi ni wanga gusenga Imana ngo ishakane umwete usenge, n'ubundi ni hahandi isi zagukaranga idashyizemo ibirungo. Isi zagukaranga idashyizemo ibirungo. Nushaka ushaka imbaraga z'umwuka wera, nizo zonyine zizagushoboza iyi si, iyi si turimo, iyi si tugendamo, iyi si dutuyemo. Twambare neza, duse neza, dushake ubuzima. Ariko nayo nkubwire ngo iradukaranga, kandi idukaranga itatubabarije, iradukaranga. Yabona tugiye gushirira igashyiramo n'ibirungo. Isi iradukaranga, ariko iyo twuzuye umwuka wera, haleluya, iyo twuzuye umwuka wera, isi tuyinyuramo turi abagenzi, tuyinyuramo twumva dutumbiriye iwacu mu ijuru, tuyinyuramo twumva turi abashyitsi ndetse n'abimukira, tuyinyuramo twumva dushaka ingororano, tuyinyuramo twumva dushaka gakondo, kuko twuzuye imbaraga z'umwuka wera. Murakoze. Yesu abahereza umugisha kuri amasaha y'uyu mugoroba. Icyo nakwifurizaga nta kindi ni uko washaka Imana umwete wuzuye umwuka wera. Ndagira ngo dusenge Imana, ariko reka mbanze ndirimba akarimbo gatoya, hanyuma wumve ko ukwiriye gushakana Imana ikimwe umwete. Umve icyo ngusaba no guhishurirwa, ndusheho kukumenya, nitukira abacu ngo twiyobore mu byo dukora bitadukwiriye. Twahamagariwe
gukora umurimo uyadutumye hakiri kare. Umva icyo ngusaba, n'umwuka ubwenge no guhishurirwa ndusheho kukumenya. Nitukira abacu ngo twiyobore mu byo dukora bitadukwiriye, twahamagariwe gukora umurimo wiyadutumye hakiri kare. Dusenga Imana. Mwami Yesu Kristo, turagushimiye aya masaha tugize ishaka, tugize umwete wo kugushaka, tugize umwete wo kuguhimbaza, tugize umwete wo kugusenga, tugize umwete wo kwezwa no gukiranuka, tugize umwete wo kugushaka tukuzura umwuka wera. Nubane natwe, imbaraga zawe nizibe muri twebwe, nutwongerera amasengesho, niwongera amasengesho abagabo, niwongera amasengesho ababyeyi, niwongera amasengesho itorero, niwongere mwami umwuka wera, abahanuzi n'abavugabutumwa, abantu bose mwami, abasubi inyuma wongere ubagarure, abacogoye wongere ubasubize ku rufatiro. Data turasenze, ubane natwe, ubane n'abakunzi b'umusaraba, abagushakana umwete bose bakubone. Haleluya. Abanyagatenga bongere bakubone. Haleluya. Abayobozi bongere bakubone. Itorero ryacu ryongere rikubone. Turasenze mu izina rya Yesu Kristo. Abari mu mpande enye z'isi yose nabo bongere bagushakana umwete nabo kugira ngo bakubone. Mwami tugize ishaka ryo kugushakana umwete. Mwami Yesu udutere umwete, udutere umwete mu byawe, udutere umwete wo kumva ijambo ry'Imana, udutere umwete wo kugusenga, udutere umwete wo kongera guhanura ibyawe, udutere umwete wo kongera gusengera abarwayi bagakira, udutere umwete wo kongera kuzura umwuka wera, udutere umwete wo kongera kuvuga mu ndimi nshya. Urakoze Data, abana bawe ubagirire neza, turabasengeye. Ukoko kwiza kw'Imana kubane natwe, uturagirire ijoro, uturinde muri iki gicuku, kandi ubwiza bw'Imana bukomeze kugendagenda mu ngo z'abera. Urakoze Yesu, ndagushimiye. Icyubahiro kibi cyawe tubyambaje mu izina rya Yesu Kristo umucunguzi wacu Yesu. Amen. Ubwo rero dushimye Imana yabanye natwe, dushimye Imana kubwo ijambo ry'Imana twumvise, dushimye Imana kubwe bwa worship team n'indirimbo nziza zo guhimbaza Imana zakozwe zakorewe hano. N'ukuri byadukoze ku mutima. Imana ibahe umugisha, ndetse n'umwigisha wacu Imana imuhe umugisha. Namwe mwese mwateranye natwe, namwe mwese mudukurikiye, na ba kameramani badufashije, Imana nibahe umugisha mu izina rya Yesu. Mana turagushimye rero ko utugire neza ukabunejeje imitima yacu, hanyuma ubwo tugiye gutandukana wemere kujyana natwe, buri wese umuherekeza aho ari bujye, kandi uzaduhe kongera guhura tutishwe n'ibyaha. Tukugireho umugisha muri byose mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Amahoro y'Imana nabane namwe. Murakoze cyane.